ibyiraswa ry'aba bajura yabaye mu rukererago kuri uyu wa gatanu masaha asatira saa munani z'ijoro. Abazamu basanzwe barindura uruganda rwahoze rukora ibiringiti ruherereye mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Nyamugari bavuga ko batewe n'itsinda ry'insoresore z'amabandi zaje zitwaje intwaro gakondo zirimo imipanga n'ibyuma. Abajura baduteye baje saa saba tugerageza kujya kurwana nabo, baturusha imbaraga, bari bafite imihoro baratwirukana batugeza ku muhanda. Tugeze ku muhanda tubona nta kuntu twabarusha imbaraga tujya gutabaza inzego zishinzwe umutekano. 20 nabo babashije kuduca mu maso kubera ko hari abandi baba bagiye ku misozi banekera abandi, tukaba duhamya yuko 20 barenga bagera muri za 30. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda Lieutenant Colonel Innocent Munyengango yemeje iby'aya makuru. Abo bari barangije gahunda zabo zo kwiba bagiye barabakurikira, noneho abandi nk'aho guhagarara kuko babahagarikaga bahitamo ahubwo gufata amabuye no gutera irondo rya RDF. Irondo naryo nyine ryirwanyeho muri uko hapfamo umuntu umwe. Ikindi ni uko tunakumira dufatanyije n'inzego z'umutekano zindi tugakumira abashaka kwifuza gukora ibyaha. Aha rero jyewe nkabasaba cyane cyane abaturage kwirinda gukora ibyaha ibyo aribyo byose, n'ubu bifatiwemo akizera inzego ko ziba zifite gahunda yo kumukorora no kumusubiza mu nzira nziza. Kuko uzifuza kurwanya mu buryo ubwo aribwo bwose ibikoresho yaba afite ibyo aribyo byose, uzashaka kurwanya inzego z'umutekano ziri mu kazi kazo, ndakwizeza ko nta mahirwe yabigiramo. Abaturage basaba ko izi nzu z'icyahoze ari uruganda rw'ibiringiti zasenywa cyangwa se ngo zikubakwa kuko ngo ntacyo zikoreshwa zigakomeza kuba indiri y'amabandi. Bavuga ko kandi no muri iki gishanga hakwiye gukazwa umutekano ngo kuko hakorerwa ubugizi bwa nabi. Nk'amasaha ya saa moya na saa 12 nyine tuhanyura dufite ubwoba. Haba hari abajura nyine nibo batwambura cyangwa bakanatwicamo kimwe. Njyeweho hariho n'igihe nigeze kwahura n'ingorane, hariho n'igihe bari bagiye kubamfatira ku ngufu. Ntabwo nshobora kuhatangira kirazira. Hakeneye umutekano 100%, kuko leta ntizaduturane kuko nta mbura dufite ngo tuzaba ko njye nyifite nabarasa ngiye ko. Muri uyu murenge wa Gatsata humvikana kenshi ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubwambuzi binaviramo benshi gupfa impfu zitunguranye, ariko bikavugwa ko bicwa n'abantu batazwi. Abaturage bo bavuga ko hari ubwo abajura baza kwiba bitwaje intwaro gakondo babura ibyo biba bakagirira n'ababo bahasanze, ndetse hakabamo nabo biviramo urupfu. Aha niho bahera basaba ko hakazwa umutekano. Didas Niyibizi, Flash TV mu karere ka Gasabo.